ibitangaza nanone kuri Yago TV show ikaze nanone murakoze cyane Yago Tour du Rwanda Bruce Melody ayi performizemo inshuro zingahe kuva yatangira kuba eh ni byansaba umwanya muremure wo kubitekerezaho ariko ningishaka ngewitabiriye ningiya hanyuma bino bitaramo by'umwe ariko byo ni inshuro ya gatatu nabyo ya gatatu umwihariko cyangwa se experience umaze gukura muri bino bitaramo guhera ku cyambere icyakabiri cya gatatu kugeza ku cyuyu munsi umaze gukuramo iyi experience experience nuko urumva bundi byaberaga I Kigali magingo ya byatangiye kugera no mu ntara kandi hose nagiye mparirimbira na mbere hose experience nuko umuntu agenda hari ubundi bumenyi yunguka muri muzika bisanzwe n'ubundi hanyuma ukabwifashisha wenda muri ubi bitaramo ukabona ko hari impact bigize cyangwa ukabona ibyo guye guhindura yes ni gutyo wanna look at you baby kidogo Katerina hey, hey. Yeah so whatever you say is whatever yeah yeah kamera di kunyibukije ubundi zira size wabuze muri fresh bite byazo mase na size ugira nta muntu utagira sizes niba unabaho ukabutagira size ufite akavuyo ufite akajagari ari umuntu twazima tuganira arambira ngo birashoboka ko umuntu editing zira video yitwa fresh yumvise ijambo size gusa akishyiramo turatwana nyine dufite iriya size ya jambo riri repeta harimo size hizo ubwo buri muntu wese yaboniye ikindi ni ibintu ni reality abantu bumva babasha kumva za size murabizi ako ni agaciyemo hanyuma wari uvuze uti kuba banyumva kuba irubavu banyumva kuba hano musanze banyumvise ni urukundo yes bigaragaza ko bangaragarije urukundo bivuze ko ibyo nkora hari abantu babibona kandi babikunda byari kumva ari ikibazo gikomeye cyane iyo mba nkora abantu ntibabyumve nyine ku ruhande rwanjye nyine nanjye nacika intege ariko iyo bigaragaye nka gutyo ukabona abantu barumva muzike yawe baragukunze bigutera imbaraga zo gukomeza gukora kandi ndabashimiye ntabwo ari injuga z'abasani niko bimeze uko mukomeza kunyumva niko bintera imbaraga zo gukora yes kuba wibona ku rutonde rw'abagomba guperforminga mu gihugu hose muri Tour du Rwanda ukibonaho nka Bruce Melody ukabona abagenzi muri kumwe bikwereka iki byenda kumera nka bya binini nari maze kugusubiza urukundo se yes no kuvuga oya abantu benshi barakora icyo mba mfite wenda kirenzi abandi badafite navuga ko ari Imana iha umugisha imirimo y'amaboko yanjye nanabishimira Imana nshimire n'abantu ba supporting yes ku munsi w'ejo naganiriye n'umwe mu babitegura cyangwa se mu bashinzwe abahanzi ari we Clement Kina Music arambwira ati ngiyewe iyo umuntu ari umukozi ndamukoresha Bruce Melody ni umukozi ayo ni amagambo avuga inyuma ya kamera ariko narayazirikanye cyane aravuga ati Bruce Melody ni umukozi nibyo akoreye hano irubavu urabibonye ni umukozi iyo umuntu ari umukozi turakorana ayo magambo asobanura iki kuri Bruce Melody niko akundi nyine ubu gukora ibintu ziko abantu urumva indirimbo ni ikintu kibera ahantu hiherereye muri yufungirana mugakodinga mugahimba mugakora iki nta cyizere gihagije ubufite ko abantu bazabyumva ngo babikunde uhereye kuri Bruce Melody n'abandi yewe niba ufite team ikomeye urabikora ukabipromotinga ntibabikunde bijya bibaho rero iyo abantu babikunze bya nyabyo bikarenga abafana none bikagera no mu batanga akazi bakavuga baturira umuntu turabona ari gukora neza mana ni umugisha w'Imana ibi nabire bikavuga iti umuntu ndeka muha umugisha yes navuga ko ari njye muntu wa danjwa mu Rwanda ukora imiziki nubwo ndi umwe muri abo urumva ariko iyo abantu babashije kugusapotinga nuko ari ikintu baba bakubonyemo cyangwa se iyo umuntu atekereje mu bantu bo gukorana nabo akavuga ati reka ntekereze yago aba hari umugisha uri muri ibyo bintu ubukora yes gukora abantu bose barakora nta muntu uryama atananiwe niyo mpamvu abantu bose ninjoro basinzira ariko iyo unaniwe hanyuma ibintu wari unaniwe uri gukora icyo gihe bikagira umusaruro bikuzanira n'umugisha ntabwo biba ku bantu bose rero ndabishimira Imana ndanashimira n'ababikunda na Clement Wonguwo wa ntoranyije akabona nkwiye kuza guperforminga hano ndamushimira ni by'agaciro yes Bruce Melody ndanashimira abakiriya banjye bo
Zania. Boss. Eh. Amandazi. Umuntu wese wakuye amafaranga mu mufuka aka nago ngurisha ibintu bifatika. Ngurisha ibintu. Nibintu ngenda ngakora ngabazarira bakishyura. Amuntu wese wakuye amafaranga mu mufuka afatika akayama umuntu gutya cyangwa se akanashyira kuri konti yanjye ariko namuhaye ikintu kidafatika gusa gifite akamaro gifite cyangwa icyo kivuze ndamushimiye. Yes. Ariko juna twika abafatanya bikorwa murimo gukorana muri no minsi nibandi. Eh ni benshi ni ni benshi aka twe kuvuga bose harimo Azania Infinix Isibo TV ibiri kuri Star Times Channel 121 komeze muturebe ibintu namahoro hanyuma 2020 ni umwaka na meza abiri yonyine turi mu kwezi kwa kabiri dusanga aho tugiye kugusohokamo ni umwaka umaze kwiyereka gute Bruce Melody ushaka kuba umaze kuhurunguruka ho gake kaba tuno mwaka uzaba mwiza cyane cyangwa ube mwiza ubundi umwaka wanje mu buzima busanzwe utangira nyuma yo kwezi kwa kane rero 2020 nago ndayinjiramo nsanku ibikorwa mfite cyangwa se gahunda zanjye ziracyari muri 2019 2020 nzayinjiramo nyuma yo kwezi kwa kane ariko uko nkubona nk'umuntu ubyikorera cyangwa ubibamo mfite icyizere cy'ejo hazaza cyinshi cyinshi ibintu ndi gutegura ndabizi neza nzibyari byo mfite icyizere hamwe n'Imana n'abafana bakomeza kuntega amatwi. Yes. Bruce Melody ariko ngo 2020 yamusigiye ubuheta efo fo ayo bimwe nakari wazanye ikindi kiremwe bya danje umukobwa n'umuhungu n'umukobwa akurikiye n'ubundi umukobwa rero. Yes. Bimeze bite ukimubona hari ubuzima wenda abastari tujya dukunda kubinjizamo ariko hari ibyishimo ugira hari emosiyo ugira hari ukubona umwana wawe wundi aje hari ibyishimo ugira ukimubona wari umeze gute Bruce Melody arumva yagona hari ugira umwana nawe ndagira nawe ugira biragoye ko nakubwira ibyo bintu ngo byumve abantu bagira abana barabizi iyo ufashe amaraso yawe mu ntoki ububizi urabyumva ni ibintu nyine bidafite amagambo abisobanura nishimye dusipoze ko wenda nka kano gacupa mfite ndi kumwe n'amazi ari umutima wanjye waruzuye rwose birameneka birasendera narishimye bihagije none ubirenga ibihagije. Yes. Hanyuma umukobwa wawe cyangwa se imfura yawe yitwa Brita umukurikira cyangwa ubuheta wamwise jejeka ikibazo cyawe umukozi w'Imana yarembye ngo amajide black afite indirimbo ivuga ngo jejeka ikibazo cyawe harabafite ibitabarika jejeka rero icyo kibazo nanjye ntabwo nagisubiza jejeka ntabwo nagisubiza nonaha kuko ntabwo ndabihabwa uburenganzira igihe nikizagera mbivuge. Yes. Umukobwa ukurikiwe n'umukobwa hari igihe wenda umuntu avuga ati ngewe bura nifuzaga kuba nakurikiza ha gahungu ariko haje umukobwa weho ikifuzo wari ufite cyari kiri rero Bruce Melody w'imbere ya kamera atandukanye no mu buzima busanzwe abantu benshi bajya babyitiranye nta nubwo nabasha kwivuga byose nyine ngo mbirangize mbimare nta nubwo mbikunda umwana wanjye nabyaye sinzi ko nyine nanabona ukuntu mbivuga hanyuma wenda madamu wawe umbabare kuba wenda mvuze kuri icyo kintu ariko ntabwo ari ibintu bindi by'imbere cya privacy madamu wawe hari amagambo wumva wakoresha byibuze kino kigano yazakibona akavuga ati ibi byavuzwe n'umugabo wanjye Bruce Melody cyangwa itahi wacu Melody se kujya rinda bibona mu kiganiro si mari simbaho ndamugeraho no kuvuga nago nje mba numva ubuzima bwanjye busanzwe umuntu wanjye ngomba kubwira ibi nk'ubu ngo hari ibintu ntakubwirira nubizi urabizi niyo nabivuga wabye editing ndakoze rero nkeneye yago nkabona nkwiye kumubwira yago nakugeraho nkakubwira nti yago gutya umuntu wundi wanjye nawe nshaka kubwira ibintu byanjye bwite namwigereraho nkamubwira nti ndabona ibi ngibi bimeze gutya na gutya iyo rero bigeze ku mutima umutima na busumu ntabwo ajyaho bivuga buri muntu agira impamvu ze Bruce Melody buri muntu agira impamvu ze
madame wawe waba warigeze umuposte ngaho numunsi rimwe urugero wenda kuri Saint Valentin ku munsi wabakundana cyangwa se hari ikintu runaka yakoze kwambwe congratulations ese niba utarabikoze ni iyihe mpamvu ugifite impamvu zawe kandi umuntu arazubaha none se waba wigeze umushyira kuri YouTube channel yawe buri muntu afite ahantu abakorera akazi ni nko kubaza umuntu ukora mu biro ngo umugore we wigeze umujyana ku biro ahantu ukorera rumva we ntiyanabihisemo by'umwihariko kandi ibintu bya social media njyewe ntago mbikora nko kwinezeza mbikora kuko ari akazi nkora nkwiye kuba mbiriho nkwiye kubikoresha ntago ari ibintu biba biri imbere muri mu buzima busanzwe uzanacunge mba mfite telefoni inshuro nkeya mba umuntu wagera telefoni inshuro nkeya rero ntago we ntabikunda nanjye simbikunda ntibihura afite akazi ke afite ibyo akora abamo bimuhuza tukagira naho duhurira ni gutyo umwe mu bahanzi mu gihugu cy'u Rwanda bakunda gusabana cyane n'imfura ye ariwe Brita ijambo yuruka kukubwira kagushimisha ni irihe oya nago nahita ngibuka ako yigeze kumbaza ari yigeze kumbaza ngo nyine urabona ubyara umwana abaryamye ikintu ashobora gukora ari ukurira agakura akigira hejuru agatangira kuvuga amagambo make kakamba akagenda noneho birarenze nyine kubona ko umuntu wawe atekereza afite ubwonko ashobora gutekereza rero nambaje ati ko mpora mbona mama wa mama wanjye we mama wawe ari musubiza nk'umuntu umucenga mwikiza cyangwa se numva biraho ndamubwira ntiyagiye mu ijuru barana abana babazi ibintu bike ntabwo babazi ibintu byose nyine niyo mpamvu n'umuntu ugiye kubwira umwana yagakwiye kujya abanza agatekereza ndamubaza nti none ahita ambaza ngo n'isi twagiye kumuzana bivuze ngo namubwiye ngo mama urumva mama ntiyamubonye mubwira hantu yagiye nahatazi atazi na gahunda zabo ubwo ni kera n'umuntu nyine buri gihe ntungurwa no kubona ko ibitekerezo bye bikura aratekereza arambaza akeneye kumenya ABCD yes ni umwana nkunda wanjye ni hatari yoroshye ku muziki wa Bruce Melody tukubaza kino kibazo umuntu agutunga kubaza ngo vuga ibintu bibiri ubuzima bwa Bruce Melody cyangwa se Bruce Melody yihebeye kurusha ibindi byose ibintu bibiri byonyine ni umuziki n'umuryango ni ibintu mba numva bigaragara nkunda muzike cyane nkahora nanasaba Imana ngo urukundo nkunda imiziki nayo igira unkunda nkunda umuryango wanjye cyane nibyo bintu bibiri navuga ibindi byose birakurikira ubwo twinjiye mu tuntu n'utundi abantu babona muri zino gahunda z'umuziki amajoro murara mu performing mushaka umugati w'urugo mugira gute baba bibaza bano bahanzi bajya basenga Bruce Melody ruka gusenga ryere kujya mu rusengero akicara mu rusengero agasenga oya ibyo abantu basengera banyiryana nshuro nyinshi abantu basenga mu gitondo ntago ngiye kubabeshya sibyo nasanze ibintu byo kwishushanya nabyo bidakora n'ubundi baratuvumbura ujye ubibona nsenga nsengera mu rugo kuko igihe cyo kujya gusenga inshuro nyinshi igihe kirekire yihangana gato inshuro nyinshi igihe cyanjye cyo gusenga umukristo ni umuntu usenga ku cyumweru biba mu gitondo igihe cyanjye cyo gusenga mba nkiryamye kuko uyu munsi turi kuwa kangahe uri shuwa turi kuwa kane kuwa gatanu mfite akazi kuwa gatandatu mfite akazi no ku cyumweru mfite akazi sibyo kwa gatandatu nzataha amasaha akuze kurenza aya ngaya turi ko n'ubundi ngiye guhita njya mu bindi usange mbyutse wenda nka saa saba cyangwa se saa tanu ahantu ubundi njyewe nsengera cyangwa aho nateraniraga mu gihe cyashize basenga batangira gusenga saa moya za mu gitondo yes ntago nava gukora nka biriya bintu mvuye gukora ngo saa moya mbe ndi maso biragoye cyane rero ni hatari gusenga mbiheruka kera ariko buri munsi buri gihe ndasenga yes ntabwo njya guterana ariko ndasenga kimwe mu bintu imana iherutse kugukorera nk'uko wizera imana nk'uko wabivuze ukavuga ati kino ni ikintu gikozwe ni igitangaza gikozwe n'imana nawe ubwo ukakitekerezaho umwanya munini ni iki
nuko byara umuntu ntaba afite ikibazo agenda atekereza sinavuze se haruguru ahubwo kuri kiriya kibazo twavugagaho haruguru nuko uvuga ngo imana niyo yampaye no mpano iyimera mu Rwanda iravuga ita mu nyumuntu azajya atarama kuwa gatandatu guse kutajya gusenga kwanje simbire greta nanubwo mbyicuza kuko imana ni imana yabirangije iravuga ita uyu muntu azajya ataramira abantu kuwa gatandatu ku cyumweru agiye kuryama hanyuma igitangaza cy'imana no kuba ntunzi kamera no kuba tuhuye wowe uhumeka ubundi njyewe buri munsi yo mbyutse abari anniversaire mpita niririmbira ukabyuka ukabona birembe birakunze ukavuga ugatekereza ukajya mu kazi ugakunda mba nagiye nyine mbona bitorohera abantu bose ko ubuzima bukomeza bukagenda neza igitangaza cya mbere imana inkorera nuko nkumeka bikavuga nkasohora kuri biro nkumva biracyakora atari akantu garutse kukubaho kakagutera ubwoba ni akahe njyewe ni ntinya guhomba ntinya igihombo oya ntago ndacyanga nanga guhomba ku buryo ubundi ubwoba bugira ama etape bitangira urumva bitari bubi ugakomeza ubwoba bukakwica aho ubu wageze ku bwoba urumva ukahita ugera ahantu noneho bakubwira inkuru mbi cyangwa se ukayibonera ugahita ukomfirima nyine icyo gihe ubwoba burashira ahubwo ugatangira gucunga ingaruka rero njye buri munsi mporana ubwoba ntabwo mba nshaka gutakaza ibyo ndi kugeraho ntabwo mba nshaka gusubira inyuma ntabwo nshaka ko umwana wanjye azicwa n'inzara mbega buri gihe buri munsi nagiye ntagira ubwoba bw'akantu runaka yego ni akahe gakoko gatoya Bruce Melody atinya kurusha ibindi agakoko udukoko duto oya ahubwo nanga umubu uri mu bintu bimbangamira ari ukuntu nyine abantu bavuga bati njyeyo umubu aranigeze guhura n'umuntu nyine arambwira ati njyeyo umubu ndibita ucira ngo mbega umuntu ubishye njye nanga umubu uri mu dukoko tujena tukastresa byahatari umubu urasakuza anza ku matwi ukahita ujya kuri hasigaye urumva ntabwo ari akaremwa keza hanyuma tugana ku musozo ibikorwa bya Bruce Melody indirimbo iri hanze ni indirimbo twakwita fresh indirimbo irimo gukundwa cyane indirimbo abanyarwanda barimo kumva inshuro nyinshi ni indirimbo ibyikoreye hano i Musanze nta muntu utabibonye ibindi bikorwa bya Bruce Melody bigiye gukurikira hangana n'ibihe urumva ntabwo nabivuga nta ari mvuga abasani bose bakoresha akanyireke y'agaseke ndayihoreye ntabyo mvuze ariko hari ibikorwa byinshi mfite indirimbo nyinshi zihari muri studio mfite ibitaramo byinshi mfite indirimbo nyinshi kandi abantu bankunda mukomeze kunsupportinga yago arimo guseka mukomeze kunsupportinga subscribing kuri YouTube channel yanjye umuntu ushaka kumenya ibintu mfite imbere andebe ndabimwereka imbuga nkoranyambaga zaraje zirabikemura imana wiseka nicyo gisekeje ntago mu kazi agaseke karapfundikiye njyewe nta gaseke ntago ari agaseke nta amverope ntuzi ubundi agaseke njyewe simperuka kukabona uretse kumuha arutuboro basigaye bubaka nyine tugaragaza wenda ahantu ugeze aho ariho niho waba washushanyijeho agaseke niho mperuka kukabona agaseke nyine agaseke ugakoraho gutya ntabwo ngaheruka rero nta gaseke mfite ngiye gapfundiki ahubwo mfite imizigo urumva irarahanira nzayibereka yes hanyuma se umuzigo uzakurikiraho byibuze wavuga uti kuko hasohotse fresh amashusho n'amajwi ariko muri ino minsi nta muntu wakwirengagiza indirimbo urimo na diplomate nayo irimo kugenda ikundwa cyane indirimbo izakurikiraho izaba ari single ya Bruce Melody cyangwa yagongewe nsohora indirimbo nyinshi mani nyinshi tu ko hari nibwo karibu kwetu karibu nyumbani nayo abantu hano barayibyinyura bibonye indirimbo ni nyinshi izasohotse ni nyinshi ndibaza ko maze n'agahe nta nari kuzisohora ariko indirimbo zirahari kuko mu gihe gishize ntasohoye indirimbo ngomba kuba mfitemo indirimbo kandi yashimisha abafana banjye abasanzwe bakunda Bruce Melody rero ntihagire umuntu ugira ubwoba cyangwa se ngo yumve imizigo yarashize ibintu biracyahari yes waba utekereza gukora album cyangwa wowe nta gitekerezo ufite uzakomeza ukora imizigo album ni iki indirimbo umuntu tuvuge
ngumu ngumu ngiye mene gitonyanga sibyo byanze bikunza ari ahantu byagera bikuzura sibyo rero album ni imizigo ni ugufata indirimbo umubare w'indirimbo runaka ukazishyira hamwe ibyo bikaba bibaye album album rero zirahari zirahari nyinshi usibyo kwenda hatarabaho igitaramo cyo kubigaragaza ariko nabyo ndi kubiteganya muri mwaka wa 2022 nzabivugaho neza wenda maze gukonfirima ibintu byose gusa ibintu n'amahoro akazi nkarimo neza umuhanzi utari wowe muri no minsi urimo kumva cyane mu matwi yawe yaba ari umuhanzi ukizamuka cyangwa sari umuhanzi umaze kugira izina cyangwa sari umuhanzi wo mu karere k'iburasirazuba cyangwa hanze ya Afurika atari ndi ahubwo numva indirimbo hari nk'indirimbo ya ba Davis D yo kwa Bernard maze iminsi binkorera byata yes like you n'indirimbo nziza cyane ndayikunda big up kuri Davis D na Sen nande na Kevin yes bakoze indirimbo nziza cyane Bernard ewan warabikoze yamana ndagushimira cyane Bruce Melody yuhuu